Bwakeye The Bridge TV. Umwana w'umusore yavuye kwiga abwira se ati: "Papa, wari uzi yuko abantu bakomoka ku nguge?" Ise ati: "Yego, ndabizi, kuko umuntu anakurebye ntiyashidikanya." Umugabo yagiye kumva misa ku cyumweru, asanga igeze ahantu havuga ati: "Dore Ntama w'Imana, niwe ukiza ibyaha." Nuko mu nzira agenda ati: "Ese ko mpora nigora, umuturanyi wanjye ko afite intama, bakaba bavuze ko ariyo ikiza ibyaha?" Nuko icyumweru gikurikiye abwira umugore n'abana ati: "Muze tujye gusenga," ati: "Kandi turahinira bugufi." Nuko abajya imbere no kuri rwa rugo arasuhuza ati: "Gusa si icyo cyangenzaga," ati: "Nashakaga yuko muniza intama." Nuko bamuhaye rugeyo intama, akiyifukama imbere agikora ikimenyetso cy'umusaraba, imukubita ihembe. Nuko ngo ibyo bimukijije ibyaha. Umugore n'abana ati: "Ye," ati: "ni uku nguku intama zikiza ibyaha." Baca bakizwa n'amaguru bariruka.